Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge. Haleluya, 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 haleluya. Igitondo gihire, haleluya, amen. Dusome Abaheburayo 13 umurongo wa 20 kugera ku wa 21. Haravuga ngo nuko Imana nyiramahoro yazuye umutahiza w'intama ariwe mwami wacu Yesu, imuzurishije amaraso y'isezerano ry'iteka ryose, ibatunganye rwose mu byiza byose, kugira ngo mukore ibyo ishaka, ikorera muri mwe ibishimwa imbere yayo kubwa Yesu Kristo. Icyubahiro kibike iteka ryose, amen. Kadutangire tuvuga ngo icyubahiro kibi cyawe Yesu, icyubahiro kibi cyawe kuko wadupfiriye, icyubahiro kibi cyawe kuko uri muzima muri twe, icyubahiro kibi cyawe waratuneshereje, icyubahiro kibi cyawe uhagararanye natwe, icyubahiro kibi cyawe uri mu ruhande rwacu, icyubahiro kibi cyawe uduhaye kuramuka amahoro, nta wundi wabiduha. Icyubahiro ni kibi cyawe dufite data, twabiheshejwe nawe mu maraso yawe Yesu. Turabigushimiye, turavuze ngo himbazwa, turavuze ngo niwubahwe, turavuze ngo niwamamare. Uri mwiza Yesu, uriho kandi uzahoraho iteka ryose. Icyubahiro kibi cyawe iteka ryose ntawe muzagisangira. Icyubahiro ni cyawe mwami wanjye, mwami wacu, mwami w'abami, nyir'ijuru n'isi, nyir'ibiriho byose, ni wowe mwami. Iyo uvuze biraba, wategeka bigakomera. Ni wowe mwami waduhesheje kongera kugira indi identite nshyashya. Haleluya. Tukaba dufite Imana Data, ntacyo dutinya, ntacyo tuganya. Dufite Imana, dufite Imana nyamana, niwe wabiduhesheje. Dufite Imana nk'umubyeyi, dufite Imana nk'inshuti, dufite Imana nk'umutabazi wacu. Kubera iki? Kubera wowe Yesu witanze ku musaraba, kubw'ubuntu bw'igorogota n'amaraso yawe turabibona. Dufite indi identite ku bwawe Yesu, turabigushimira kandi twongera kwibuka ko wazutse. Kuko uriho natwe turiho, byo turabihamije. Utwemereye kubaho uyu munsi, turabigushimiye mwami. Haleluya. Shimwa Kristo mwiza, shimwa tukuramburiye amaboko. Icyubahiro ni cyawe mwami. Shimwa Yesu kubw'uyu munsi, shimwa kubw'ubuntu, shimwa kubw'imbabazi, shimwa kubw'amahoro, shimwa kubwo kudukura mu bubata bw'icyaha, shimwa kubwo twongerera uyu munsi ku minsi yacu yo kubaho. Niwe wabiduhesheje. Turagukunda rero. Icyaha kirica, tuba twarapfuye, ariko turiho, turi bazima, kandi icyatumye dusigaza ni ukugira ngo turusheho gutunganya ibidatunganije. Turagushimiye kuduhaye ubwo buntu, uduhaye aka kanya. Maraso Yesu natwuhagire,
turayiyuhagije, nace mu mibiri yacu, mu buzima bwacu, nacemo mu minwa yacu, mu maso yacu, mu mitekerereze yacu, mu myumvire yacu, mu migendere yacu, nacemo amaraso ya Yesu mu mibiri yacu, mu mwuka wacu nanyuremo, yuhagire buri cyaha cyose, buri cyandiko cy'icyaha cyari kituriho, amaraso ya Yesu nanyuremo, akureho buri cyaha, buri ngaruka yose y'icyaha, buri muvumo wose y'icyaha, abidukureho mu izina rya Yesu. Ndasenze Kristo mwiza, kubw'imbabazi zawe n'ubuntu bw'igorogota, ngo bidukureho, utwoze buri mugayo wose wari uturiho imbere y'Imana, buri mugayo wose watugendagaho imbere y'Imana, uveho kubw'amaraso yawe. Turagushimiye Mwami, turagushimiye, twakiriye kwezwa, twakiriye gutunganywa mu izina rya Yesu. Data wa twese, utwishimire, utunezererwe Mwami, imbere yawe niho turi. Haleluya. Maraso Yesu anyure mu mwuka wacu, ahanaguremo mu mazina yacu, turayinitse mu maraso yawe Yesu. Yozwe nawe, atunganywe nawe, tugirirwe neza nawe Mwami. Shimwa Mwami, shimwa Mwami, twakiriye imbabazi zawe, twakiriye kubabarirwa, twakiriye ubwo buntu Mwami Data. Utwishimire, utunezererwe uyu munsi, tuzanye imbere yawe, duhagaze muri iri jambo Abaheburayo 13:20 kugera ku 21. Mana nyiramahoro, utwuzuza amahoro uyu munsi, uduha amahoro mu mitima, uduha amahoro mu mibiri, uduha amahoro mu ngo, uduha amahoro mu bana, uduha amahoro mu nzira zacu zose, uduha amahoro iyo turi bujye ibyo turi bukore, uduha amahoro tubashishe, uduha amahoro tugirire neza, uduha amahoro turinde, uduha amahoro mu mitima y'amatare n'imitima yacu, uduha amahoro Mwami muri buri kintu cyose, uduha amahoro mu gihe gisa nk'iki, uduha amahoro mu bihugu turimo, uduha amahoro Mwami, turayakiriye. Haleluya. Utuzure Mwami aho twari dupfiriye, uzura imitima yacu, uzura ubugingo bwacu, uzura amarangamutima yacu, utuzure Mwami, uzura amasezerano yacu, uzura ibihe byacu, uzure imibiri yacu, uzure mu magufa no mu misokoro, ahantu hose uzure Yesu inzira zacu z'ubutabazi, uzure ibyari byarapfuye bizuke, uzure mu nshuti zacu, uzure mu ngo zacu, uzure Mwami mu rubyaro, uzure Mwabo twubakanye, uzure Yesu roho zacu, uzure ahantu hose ibyacu byari byarapfiriye, aho twari dupfiriye, utuzure Mwami. Maraso Yesu utuzure, uduha ubuzima, uduhagarike. Haleluya. Wazuye Yesu mu bapfuye, natwe utuzure mu rugendo rw'agakiza, utuzure mu rugendo rw'ubuzima, utuzure aho twari dupfiriye, aho twari tunanira, aho twari tugiye gupfira, udusubize mu buzima. Wazuye Lazaro, natwe utuzure Yesu. Data utuzure kuri uyu munsi Mwami, nga dutunganye, twihanye, dushoboze kuba ubuzima bwejejwe, butunganye, wishimira, tugende dushimwa nawe Mwami. Muri byose duharanire gutungana Yesu, ku munwa ntabaho wanga ibyaha, doye kubizibukira no kubireka. Haleluya. Twuzuza umutima w'urukundo, twuzuza umutima ubabarira, utwuzuza umutima ukora ibyiza, ugirira abandi neza, utwuzuza umutima w'impuhwe, utwuzuza umutima wihangana, utwuzuza umutima urimo kwizera, utwuzuza umutima uha abandi amahoro, utwuzuza umutima wifuriza abandi byiza, utwuzuza umutima muzima. Haleluya. Utwuzuze Mwami, uduhembure mu gihe nk'iki, udusukire imbaraga ku buntu, kugira ngo bitubashisha gukiranuka, tubashishwe byose nawe, tubashishe Mwami, tubashishe Papa. Jambo ryaravuga ngo Yesu n'usoborwa byose nawe umpa imbaraga, duha imbaraga, tubashishe imbaraga zo kunesha icyaha, imbaraga zo gusenga, imbaraga zo gusoma ijambo mu izina rya Yesu, imbaraga zo gukora neza, zo gukora ibyiza, imbaraga zo kwitangira abandi. Haleluya. Imbaraga zo gusengera abandi, twuzuza imbaraga Mwami muri iki gitondo, imbaraga zo gukora ibyo tugomba gukora ku gihe, imbaraga zawe Mwami mu mubiri, imbaraga mu mwuka, imbaraga suka imbaraga nshya, imbaraga z'umwuka w'Imana zitwuzure, imbaraga zawe zitubashishe. Haleluya. Imbaraga zawe zitubashije gukorera ku gihe, turinde kuba inyuma y'igihe, gurukererwa n'urukerereza, ibyo byose bidukura ahubwo dukorere ku gihe. Imbaraga zawe
udushoboze kujya aho ushaka gukora ibyo ushaka mu izina rya Yesu. Uduhire kuruta ubwa mbere, uduhire uyu munsi, uduhire mufatanije n'uyu mugisha. Turabyakiriye ubuntu watuzaniye, turabwakiriye mwami buri saha yose y'uyu munsi. Ujyeho ubu ubuntu turabwitwikirije kubw'amaraso ya Yesu Kristo wazutse. Ubuntu turabwipfukishije, ubuntu turabugotomeye bugende bujye mu mibiri yacu, buzure ibyari byarapfuye, bukize, bushyiremo imbaraga, yashya ubuzima bushya. Ubuntu turabufashe mu biganza byacu, buduheshe ibyo dukeneye, twakire. Ubuntu turabukenyeye, ubuntu turabwambaye, ubuntu turabwitwikirije butubera umutaka. Ubuntu turabwisize nk'uko umuntu yisiga amavuta, twisize ubuntu. Isura yacu dushyizeho ubuntu, tubonye ntaturebere ku byatubayeho, ntaturebere mu mateka, ntaturebere mu bya kera, ahubwo ubuntu bwawe aba aribwo buhita bugaragara mwami. Tugirirwe neza, duhabwe ibyo dukeneye. Ubuntu bwawe budushorere, bugendane natwe, bukorane natwe iminsi yacu yose yo kubaho. Igitondo kiduhire, igicamunsi kiduhire, umugoroba uduhire, ubuzima bwose bw'uyu munsi duhirwe. Ubuntu buduhesha amahirwe yacu n'ibyo tugomba kubona waduteguriye. Urakoze Kristo, himbazwa ni wowe mwami. Amen, amen.